ngiye gutumiza kongre ku mpande zombi nkuko byemerewe n'itegeko nshinga ngiye kubasaba ko batanga uburenganzira bwo gushoza intambara ku Rwanda ndabyivugiye kandi mpa agaciro ijambo mvuze kuko ndabyiteguriye bihagije ndetse uyu munsi wa none sinangombwa ko twohereza ingabo ku butaka bw'u Rwanda kuva aha mu gihugu cyacu dufite ubushobozi bwo kurasa Kigali umunyarwanda yabwiye inuma y'Iburundi uti hugu abakongomani basize cyane kandi ngo barashaka kurasa mu gihugu cy'u Rwanda cyane ko n'ubundi ubushotoranyi bukomeje ku mipaka y'u Rwanda ndetse na Congo umupaka uzwi nka petite barriere muri imitsi ntabwo imeze neza nubwo no mu mujyi wa Goma ibintu byamaze gufata intera Félix Antoine Tshisekedi yamaze gutanga itegeko ryo kwica abaturage bose ubona abaturage batagira ibyo bumvikana na Félix Antoine Tshisekedi kandi aracyakomeje ku migambi ye mibi kuri we afite icyizere ndetse neza avuga ko azafata igihugu cy'u Rwanda gusa kuri benshi babona ko ari inzozi kandi kari gutekereza nabi gusa impamvu ituzanyangaha si byo ngibyo gusa kuba yaravuze ko yafite ubushobozi bwo kurasa Kigali ibyo ntibyadutungura kuko na n'ubu ngubu amagambo ari kuva mu kanwa ari amagambo y'iterabwoba kuko n'ubundi si rimwe si kabiri uzumva ari kuvuga ko igihugu cy'u Rwanda kimubungamiye kandi kagiye kugishora intambara k'abaturage bagomba kumushyigikira ibyo ngibyo rero abanyarwanda bavuze ari iterabwoba ni nayo mpamvu rero kuvuga ko agiye kwinjira mu Rwanda by'umwihariko aciye mu Kinigi bitadutungura kuko ku mupaka uzwi nka petite barriere nabwo byaradutunguye abivuga ariko kubikora byaramunaniye nibonda abasirikare bose yohereje n'umundi birangira babaye impfabusa ngayo rero amakuru ari kuvugwa n'ara mu mugi akanyabayonga nabwo ibintu meze neza Félix Antoine Tshisekedi yohereje abarwanyi bakomeye cyane ngo bakuru umutwe nyeshyamba hari n'umundi mugi akanyabayonga mu mashyamba yawo nubwo abasirikare boherejwe bitabagendekeye neza ari mugi wa Kanyabayonga bakaraswa bikomeye cyane inyeshyamba z'umutwe 23 byatumye mugi wa Goma haba imvuru zikomeye cyane ku baturage bavuga ikinyarwanda bagira uti turambiwe abantu batwivangamo tutari bene wabo nibave mu gihugu cyacu batahe kuko ntabwo tukibashaka garanti yabo yararangiye kuri ubutaka bityo rero nibave kuri ubutaka tuyobora igihugu cyacu ndetse kirimo abaturage twumvikana ati ntabwo dushaka kumena amaraso mu gihe umuntu wese yemeye gutaha mu gihugu yavuyemo gusa na rero utabyemeye amaraso ye nazatubabweho kuko twamaze kuba twakiyanduza abarundi bo baragira ati ese koko niba Félix Antoine Tshisekedi abizi neza ko u Rwanda ari rwo rumuteza ibi bibazo bakaba bazi ko abasirikare bari muri Congo mu burasirazuba bw'iki gihugu ari abasirikare b'u Rwanda RDF cyangwa se baterwa inkunga n'igisirikare cy'u Rwanda RDF cyangwa se igihugu cy'u Rwanda ese ntabwo yabari impamvu nziza yo kwicara kiga nyakubahwa Paul Kagame akamuyobora impamvu niyi kubera iki babashinza ko bakora n'umutwe wa 23 kandi ngo uyu mutwe wa 23 warananiwe n'ibisirikare byinshi cyane biteraniye anga muri Congo kandi bakaba na gahunda nimwe afite yo gusubira inyuma ese si impamvu nziza yatuma Félix Antoine Tshisekedi yicara kiga yana makuru mu by'ukuri akomeje kugenda aratitiza ibinyamakuru na makuru mu by'ukuri ngira ngo nawe bashe kuba kumva kuko ni ingenzi cyane ndagira ngo ukore subscribe kuri iyi channel niba uri mushyashya akaba ari ubwa mbere ugiye kubana natwe kora subscribe igitekerezo cyenda abanyisoma kuko nubundi ni ingenzi cyane nanone ukora ngo ukazogera kuko nibyo agaciro cyane kubakora aho ngakazogera kugira mu gihe tugisora inkuru ndetse n'ikiganiro ujye ukibona mu bambere yikora kakanya kuko rwose uraho umaze gutanga itafari ryawe anga kunacho TV show wahisemo neza wamaze kubakanda subscribe ukaba uri kwandika n'igitekerezo cyawe kano kanya ndetse twamaze gukora naho ngakazogera ngo ayikaze ngo yumvire ibiri kuvugwa nge mugiye kubana ndumungu wa cyabusiku ikaze abasirikare ba FARDC barakaye cyane barumva gushoza intambara mu gihugu cy'u Rwanda ari byo bishobora kubahisha amahoro mu gihe Félix Antoine Tshisekedi we ashishikajwe no kuba yakongera intwara abarwanyi uyu mutwe wa FDLR cyane ko kuri ubu ngubu ari nkoma amashyizi mu rwanyi Félix Antoine Tshisekedi urangwa n'ubwicanyi bwe mu gihugu cye ndetse ku banyarwanda cyase ku baturage bari bo bose bavuga ikinyarwanda bahakana avuga ko atari abaturage be ndetse ibyo ngibyo bigatuma ashoza intambara ku mutwe wa 23 kuko urwanira abaturage ndetse 23 ivuga ko idashaka igihugu kirimo amacakubiri ndetse ko bashaka igihugu cyubakiye hamwe gifite n'abaturage batekereza kimwe icakubiri mu moko ibyo nibabikeneye kora ko 23 kuri ubu ngubu yamaze gufata umwanzuro ukomeye cyane ukubwira Félix Antoine Tshisekedi ku mujyi wa Goma abari hafi kugera imcyataburenge gusa Félix Antoine Tshisekedi mu gushora amafaranga menshi cyane y'amamiliyoni ya Amerika muri abarwanyi wa FDLR akabasaba no guhindura izina byatumye nabo biyumva cyane bumva ko bafite imbaraga kuba rero bashyigikiwe n'igisirikare cya Congo cyane ko n'ubundi bamaze kuba inkoma amashyi za Félix
Antoine Tshisekedi nacyo ni kibazo gikomeye cyane. Niyo mpamvu rero Félix Antoine Tshisekedi kuri ubu ngubu ushotoranye ku Rwanda asanuru kubwongera. Nyuma ko numudamaze kumva amagambo nyakuba Paul Kagame bagira uti ese kudushinza amoya gaciro ku butaka bwawe. Kavuga ko twamaze kuba twakizwa n'amabuye ava muri Kongo. Ese kuki abaturage bawe byibuze bo batibaza impamvu bo badakizwa nayo mabuye ahubwo agakizwa n'abanyamahanga. Abanyamahanga kare bakizwa n'amabuye muri Kongo mu yo kugira ngo bakize abanyekongo ubwabo ahubwo agakiza abanyamahanga. Icyo nacyo ni ikibazo gikomeye cyane. Rwo ni ku ruhande rwa Félix Antoine Tshisekedi kuko yarabyumvishe mukorogotora amatwi. Ahita yumva ko gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda aribyo bishobora kumuhira ndetse kurusha uyu mutwe wa 23. Kuko uyu mutwe wa 23 basa nk'abamwize neza ku buryo ki atabona ahabaca. Nyamamvu rero gahunda nyinshi yakomeje kugenda azihindura ku munsi w'ejo ubwo yahuraga n'abayobozi bajye bakomakomeye. Ubwo yahuraga n'umugabe w'ingabo ku munsi w'ejo baganiriye byinshi cyane. Ni byinshi byerekezaga ku rugamba kubera ko abasirikare basa nk'abiteguye. Ingabo za SADC nazo zisanga ziri kwemera ko zizafasha Félix Antoine Tshisekedi ngo guburi ku butegetsi bw'u Rwanda. Nubwo ari igitekerezo kibi ndetse ngavuga ko ari ukurota nabi kubera ko n'uwo mwanzi barwanye nawe batamushoboye. M23 ni igisirikare gikomeye cyane, cyane ko kuri ubu ngubu igisirikare cya Congo nacyo ubwacyo cyicaye kikiga kikaba kiri gusaba ati Mana Nyagasani, Mana urengera umusirikare wa Congo, aho uri hose turagusabye niwe uzadufasha ngo dure n'umugabo Jean Sultan Makenga turi ku rugamba rumwe. Impamvu nimwe yonyine ni uko Jean Sultan Makenga ari umurwanyi kabuhariwe kandi urugamba yarwanye akaba atarutsindwa. Nayo mpamvu rero abasirikare ba Congo gusaba batakamba bavuga iti usadufashe nituzabure n'umurwanyi, cyane ko nubundi tuye nawe twasubira mu gihugu cyacu twikora amaboko kandi azirikiye hejuru. Guhura nawe rero ni ikibazo gikomeye cyane, niyo mpamvu tutabyifuza. Félix Antoine Tshisekedi mu gushaka gushora urugamba ku gihugu cy'u Rwanda bisa nk'ibyamugiye mu maraso. Abanyarwanda bo tuvuga ko afite iterabwoba mu mutwe we. Nyamara umurundi yamusubije amagambo akomeye agira ati mu gihe cyari cyo cyose Félix Antoine Tshisekedi wumva ko ukomeye kandi ubizi neza ko u Rwanda urushinza ko rukwana n'umutwe 23 kaba aramagaye ingabo z'umutwe FDLR ugahamagara abarwanyi baba FRDC ndetse ukabereza n'ibitwaro bikomeye kugira ngo binjire mu Rwanda. Nubwo ari igitekerezo kibi ndetse babona ko nabo ubwabo batazabishobora, ariko byibuze batekereje igitekerezo cy'iterabwoba kwinjira mu Rwanda ushobora kubitekereza ariko kwinjiramo biragoye. Kurongo y'imigambi mwese mwafashe ndetse n'abarwanyi bawe n'abajenerali bawe biragoye ko abyubahiriza kuko bigoranye n'ubundi no kubivuga. Kwinjira mu Rwanda nk'uko bitekereza biragoye. U Rwanda ni igihugu gikomeye cyane ku buryo kibakoretse ko bashoboye. Umurundi we yakubwiye ati niba koko ubona ko u Rwanda rwo rufasha uyu mutwe wa 23 ukabona ko hamagaye ibisikare bikomeye ingabo za SADC ndetse n'ingabo za FDLR ugahamagara ndetse n'abasirikare bawe FRDC ugahamagara ingabo za Wazalendo igisirikare cy'u Burundi kikagufasha ukarenzaho ingabo za MONUSCO nazo zikagufasha kandi byose bikarangira byanze amashyamba n'ubundi bikarangira ayobowe n'izina za Sarambwe. Birumvikana ko n'umundi gushoza intambara ku Rwanda ari ukuriza abakongomani muri rusange. Bityo rero niba ubona ko ibyo byose byananiranye kwishora ku Rwanda ibyo ngibyo rwose byaba ari nko kwiyahura. Mvuze mvugiye hamwe na perezida wacu kuko rwose ibyo ngibyo byakabaye ngombwa mwembi mwicaye bakabayobora byaba byiza kurushaho mutuje bakabayobora kuko rwose byari by'agaciro cyane. Gisirikare cy'u Rwanda kirabarusha muzemere RDF mujye muyiteredisari aho mugeze hose. Niba koko mubizi neza ko ibyo bintu ari byo narwo mwakabaye muvuga u Rwanda mwizina mwakabaye muvuga ko u Rwanda ari igihugu cy'igitangaza ikindi ko mutari ku rwego rumwe kubera ko n'ubundi baberetse kubabarusha kandi mwese n'ubundi murabizi ku Rwanda rubarusha ahubwo ubwanyu mwanze kwiyakira naga gatoya ariko kabetse ubushobozi bwabo muratitira. Félix Antoine Tshisekedi rero kuva kuri ubu kuba ari gushoza intambara ku gihugu cy'u Rwanda si gitangaza. Nkuko amagambo yabanje ni amagambo yivugiye umuntu yicaraga ku ntebe avuga iti umunsi nzaba nicaye ku ntebe nzarasama saso akomeye cyane kuko ubu ngubu si ngombwa ko noreza igisirikare cyanjye mu Rwanda ahubwo dufite ubushobozi bw'igisirikare cyacu cyo kurasa umujyi wa Kigali. Kugeza na n'ubu nta na kimwe arakora gusibye ko ubu ngubu bari gushora mu basirikare ba FDLR kugira ngo barebe ko n'ubundi bamufasha no kurwanya umutwe wa 23 wamaze kubamunanira ku butaka bwe. Kugeza na n'ubu abarwanyi b'umutwe wa FDLR nta na kimwe batangaza kuko abavuga ko umutwe wa 23 amayeri yabo batayazi cyakoze ngo bazamufasha ku rwego rukomeye cyane barebe ko n'ubundi barwanya aba barwanyi ba M23 bisi na reza Sarambwe mu mashyamba kuko nibashaka kwava.
Felix Antoine Tshisekedi rero imigambi yose yarafite asanga wayinduye ku munsi wejo byagenze bite rero yavuze iti kuba urwanda nubundi tukiri mu mashyamirane biragoye ko yazarangira mu gihe iki kibazo cya Kongo batagikemuye kuko we ahamya adashidikanya ku Rwanda arirwo rumuteza ibi bibazo by'abarwanyi bo mu 23 Rwanda rwo rugakana rwivuye inyuma turaza no kurebera hamwe amagambo yavuzwe na Nyakuba Paul Kagame nanone Felix Antoine Tshisekedi avuga ko kuba umunsi wejo bateranye bakaganira kuri iki kibazo barabajenerali nini inama yabereye ahantu mu bwisho uko igitekerezo cyabo cyagiraga ati ati twaberetse ko dushaka guca ku mupaka uzwi nka petite barriere gusa ibyo ngibyo no guhimba ndetse twabonye aho ubushobozi bw'u Rwanda buri integenye z'u Rwanda gusa nanone bari abasirikare b'u Rwanda bashobora kugutungura gusa baciye mu mashyamba cyaba ari byiza kurushaho basaga ngababwira u Rwanda ati gahunda yo guca ku mupaka petite barriere nubwo ariho duhora dushotora ntayihari ahubwo tuzacagaragara kuko nubundi we ajya kwemereye meki igisirikare cye yacyoreza mu Rwanda atacyoherezayo afite ubushobozi bwo kuba yarasa umujyi wa Kigali atavuye ahari yicariye muri biro iwe ariko ni igitekerezo kibi kuko nubundi narubara cyarota abanyarwanda nibo bamusubije bagira uti nyamara ufite iterabwoba mu mutwe wawe umurundi nawe aragira uti mwicare babayobore kuko umusaza wacu nimukana muvuge mwizina u Rwanda mwemere ko ari igihugu cy'amahanga ndetse gishobora kuba cyayobora Afurika yose kuko nubundi niba tugera ahantu bakatwuba mwe sinzi impamvu mutatwuba tuvuga mwizina ko turi abanyarwanda gusa ibyo nibihagije mugomba kuvuga ko ari abanyarwanda kandi biyubashye kandi bagendera kuri gahunda bafite amahoro ndetse n'umutekano mu gihugu cyabo bidakwiye ko mwahungabanya ayo mahoro ndetse n'umutekano kwinjira mu Rwanda rero bashobora kuba karibu gusohoka ni ikibazo bityo rero ko muri gupanga kwinjira mu Rwanda ibyo byo nibyadutungura kuko twiteguye bihagije n'igisirikare cya RDF cyatangaje ko uru rugamba rusanga rwiteguwe kera bityo rero Felix Antoine Tshisekedi mu byatekereza byose byo kwinjira mu Rwanda bishobora kuba byanamuhira ariko biragoye ko abasirikare bakinjira mu Rwanda bagaruka amahoro kuko umujenerali yasubije Felix Antoine Tshisekedi wo mu Rwanda agira uti ubwo ni mu kiragiye n'ubundi cy'amatora bagira uti biragoye ko wakinjiza abarwanyi igihumbi ndetse ukinjiza abasirikare 5000 bakamara mu Rwanda isa imwe yonyine baba barangije gupfa kubera ku Rwanda dufite amasasu akomeye cyane kandi si ngombwa ko turasa amasasu 10 ku musirikare umwe rimwe rishobora kujyana na babiri byaba ngombwa rikajyana n'umwe ariko nanone ibyo mwatekereza byose biragoye ku Rwanda mwazabigeraho kuko u Rwanda ni igihugu cyigenga kandi ntago dutinya ibihano sibyo ko tudatinya no guhanwa nubwo dutinya no kuba twahangana intambara iri mu maraso yacu kandi twiteguye kurwana nishora ku Rwanda rero ni karibu ariko gusohoka sinzi ko ari amahoro Nyakuba Paul Kagame yasubije Felix Antoine Tshisekedi ati baturage ba Kongo bazibaze impamvu ubutundi bavuga ko bukiza u Rwanda nyamara bwarananiwe gukiza iki gihugu niyo mpamvu umutwe wa 23 tuvuga ko iki gisirikare cya FARDC ndetse na Felix Antoine Tshisekedi muri rusange na leta y'i Kinshasa abo ngabo badashyigikiye ubutunzi ko bwafasha umuturage wahangaha mu gihugu cya Kongo kubera ko igihugu cya Kongo basanga bakigurishe ku banyamahanga ibyo bakora byose basa nkaho nubundi bayobowe n'amahanga ariko Felix Antoine Tshisekedi amakosa yose akora mu gisirikare atagihanwa n'amahanga kubera kubazi icyo bamukezaho mu gihugu cya Kongo biragoye ko wakumva Felix Antoine Tshisekedi avuga ko amahanga amubungamiye ni nkuko nubundi wakumva ko amahanga avuga ko Felix Antoine Tshisekedi abungamiye u Rwanda iteka ryose baba bari ku ruhande rwa Felix Antoine Tshisekedi ni byinshi biri kuvugwa rero hara muri Congo kubera ko nubundi kuri uyu munsi igitero cyagabwe kuri aba barwanyi b'u mutwe 23 mu mugi wa Kanyabayonga nubundi cyarangiye Felix Antoine Tshisekedi n'abarwanyi be basubiye inyuma kubera ko nabwo uru rugamba rwari rworoshye usibye ko byabibi nakomeye cyane ku moto ejo nibwo habaye igitero gikomeye cyane gusa muri iki gitondo na masasu make yavuzwe ariko nubundi M23 yisubije icyubahiro ubwo nubundi yabwiraga Felix Antoine Tshisekedi ati umugi wa Kanyabayonga nubundi tuzakontorora bicare bige rero kuko badafite ubushobozi bwo kwinjira mu Rwanda nk'uko umurundi yabibabwiye ati biragoye ko u Rwanda rwaba rwarabatsinze bigeza n'umusirikare wagerageje kwinjira ku mupaka uzwi nka petite barriere agasubizwa inyuma nyamara mugakomeza mugashora intambara na marira mechi
mushaka gushora ku gisirikare cy'u Rwanda ndetse muzagarurirwa. Ibicyo rero mwicare mwige kuko u Rwanda rwaberetse ko rudashaka intambara muri utu turere. Nk'uko n'ubundi muri umuntu wa Felix Antoine Tshisekedi yamusubije agira uti u Rwanda ushaka kwigerereza igisirikare cya RDF gitojwe imyaka 18 mu gisirikare cyawe cyo gitojwe imyaka 2 yonyine. Bityo rero rudashaka gushora mu bakongomani mu marira areka gushora intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Kuko isani isaho zinjira mu Rwanda umunsi abakongomani bazaraba ari kurira. Muri wowe n'abatari wowe azaba ari abasirikare bawe bazagaruka bari mu masandugu. Ukugarukana intsinzi bazagaruka mu masandugu meza cyane ya gisirikare kuko u Rwanda n'abanyari gihugu kiyubashye nticyashingura umusirikare nabi. Wakoze cyane kubana nanjye nge mwabanaga ndumungu wa cyawusiko. Kora subscribe anga hangubwira ngo uragaciro cyane. Rimwe kabiri. Ciao ciao.